Kera hari umwana w'ikizeze akitwa Joriji Baneti. Umunsi umwe nyina amwohereza kumugurira inshinge ku isoko. Umwana aragenda amaze kuzigura, agaruka zipfumbase mu gipfunsi. Ageze mu nzira, abona inyoni yafashwe n'umushibuka iruhande rw'ikirundo cy'ibyatsi byumye. Ariyamira ati: "Yo, mbega inyoni nziza, kereka nyifashe." Nuko agira za nshinge zifasha ku ruhande, yanga ko zimubuza gukoresha amaboko yombi. Amaze gufata ya nyoni, agaruka gushaka inshinge muri bya byatsi. Atazibuzega, arashaka, aho umugabo abona rumwe, izindi arazibura. Bigeze aho, nk'aho yagatashye, aribwira ati: "Mama ndamuza arantonganya ndetse arankubita. Reka nshire ubute nzishake sinamukira." Dore rero nawe ngo yungutse ubwenge, ashinga ku byatsi abiye inkongi ngo aze gushakira inshinge mu ivu. Mbese ubwo yari kuzibona? Erega ntiyari ikizeze, yari akabije. Nuko amaze kuziheba, ataha yifashe mapfubyi. Nyina yumvise uko byagenze, ararakara. Niko kumubwira ati: "Wacyo ntazi we, imifungo ibiri y'inshinge niyo wagombye gushinga mu kirundo cy'ibyatsi, iyo byibuze uzitunga ku kuboko kw'ishati yawe. Puh, dore ndajya gutyarisha isuka cyangwa nayo uyite." Nuko Joriji isuka arayibatura, agenda yishimye kuko nyina atamukubise. Aho muzi uko byagenze bamaze kumutyariza, umusa w'isuka yawushinze ku kuboko kw'ishati irashishimuka. Nyina amukubise amaso n'ishati yacitse atera hejuru ati: "Wanjiji we, urabona ngo urapfumura umwambaro wawe? Iyo suka uyitwara ku rutugu. Ngaho cyo najya gucyura ingurube iri hepfo hariya mu njumbure." Joriji agenda ubwo, abonye ingurube yibuka ibitutsi bya nyina, niko kuyiterera ku rutugu. Ya ngurube igira ugutwi kwa Baneti irakurya. Noneho nyina amubonye induru ayivaho ati: "Yobo, wagipfuwe, ingurube yarinze kuguca ugutwi ureba ubwiyuzu uyikurura inyuma yawe. Ntacyo uzamarira, noneho ndahebye. Cyo najya kwa Veronika gutira inkono yo gutekamo inyama." Joriji Baneti yiruka ubwo no kwa Veronika mu gacyamo. Amaze gushyikira inkono, ashumika umugozi ku mukondo, agenda yikurura inyuma ye. Hogi. Igikono nacyo kikamuhima, kigenda cyenda kumuca ibitsi inzira yose. Ageze ku irembo, nyina amukubise amaso ati: "Shyu, Joriji we, nibakureke, uri inka mu zindi, nanjye nguri inka. Ashwi, nayo ntuyigejejeho. Nkuye amaso, sinzasubira kukwakura. Ejo ntaziruka ku gasozi kubera wowe." Nyamara nta mubyeyi ucika ku mwana we. Baca umugani ngo: "Ubyaye ishyano araryonsa." Bwagiye kwira, nyina aramubwira ati: "Mwana wanjye, ni wowe mfite wenyine. Ni wowe nkunda, ntukababazwe n'uko ngutuka, mba ngira ngo uca akenge nk'abandi bantu. None dore ngiye kugura umunyu n'urusenda byo gushyira mu nyama kugira ngo zize kuryoha. Usigare uncaniye, ndatebuka. Nubona inkono igiye gukama ntaraza, wongere mu tuzi dukeya. Uramenye ntushyiremo menshi, bitaza kubishya umufa." Nyina amaze kugenda, Joriji asigara ku nkono, ahutagira umuriro, acucagira amazi muri ya nkono. Bigeze aho, agira inyota, nuko ajya kunywa divayi. Idebe rya divayi ryari riteretse ku gisanduku hamwe n'andi, rifungurirwa mu ndiba uruhande rumwe. Amaze gufungura ngo anywe, yumva umurangu uratunguye. Ahaguruka bwangu yibagirwa gusiga afunze rya debe, ajya gucucira amazi mabisi muri za nyama. Agarutse kunywa divayi, asanga yashiriye hasi, atera hejuru ati: "Ye baba we, noneho mama aranyica." Aratekereza ati: "Ibyiza ni uko nabihisha." Nuko kurengera ku mufuka w'ifu, ayinyanyagiza mu kiziba cya divayi. Inkoko yarariraga amagi mwikanzira kokosa. Baneta yumvise ayibwirana umujinya ati: "Ceceka wa ndondogozi we, uramenye utaza kubibwira mama." Abaye akibivuga, ayitera bigeze umujugujugu w'umuhoro, ayigesa akajosi, iracuranguka. Abonye ayisharataka ati: "Ye baba we, noneho amagi azararirwa nande? Reka njye kuyararira mu gigwi cyayo." Nuko Baneta ajya kubunda hejuru y'amagi, nyina arashyira araza ati: Joriji, ndi hano mbundikiriye amagi kuko nisha ya nkoko." Undi ati: "Wisha ya nkoko se, wayihuye iki? Yashakaga kundega ko nangije ifu." "Wangije ifu ute se? Nayisutse mu kiziba cya divayi nari namaze kumena. Wamennye divayi yose yari iri mu idebe? Bega igihu cya nyantango." Nyina ati: "Mana y'ijuru, noneho tugiye kuzamera dute? Dusigaye iheruheru. Dusigaje amaso yo kurira gusa. Rumwe rw'imbwa zitunzwe no kudondoza rubanda no kuyoboza amacuti." Nuko nyamugore asohoka arira, ahetse amaboko. Joriji Baneta amwoma inyuma, bwari bumaze guhumana, umuntu ajya kurora undi akabanza gushishoza. Wa mubyeyi abonye ko umuhungu we amukurikiye, aramukomera ati: "Uragwa he Joriji we, pfa gusiga ushitse urugi, wacyo ntazi we." Nuko Baneta arakimirana n'imuhira, agira rwa rugero rushikuza ku muryango, aruterera ku mutwe, akurikira nyina. Undi asubije amaso inyuma, abona Baneti n'urugi ku mutwe, arumirwa ati: "Iri ni ishyano, noneho ndabarahiye." Nyina aramubaza ati: "Wakizeze we, ninde ukubwiye gushikuzaho urugi?" Baneta ati: "None se, si wowe umbwiye ngo ndushike?" Nyina ati: "Sinari nkubwiye ko urukururiraho gusa kugira ngo nibura dusige rwegetseho ku muryango." Baneta ati: "Nuko rero numvise nabi, none se mbigire." Nyina ati: "Shyu, uri ishyano rimwe ribi ritagira gihanura." Nuko Joriji na nyina barakomeza baragenda, hashize umwanya bumva amajwi y'abantu imbere yabo. Nyamugore ubwo wabura mutaha, nuko abwira umuhungu we ati:
turashize reka twurire igiti abo wumva nabana ijoro nibisambo hashize umwanya buriye igiti Joriji abwira nyina ati mawe ndakubwe ndumva nshaka kunyara kandi sinshobora kwihangana nyina ati komeze wakirogewe batatwica baneta ati sinabishobora kandi nakomeje kwihangana kuva kare uruhago rurenda guturika birabuko byakabaye agize ngo ararekura inkari zose ziboneza mu nkuno y'ibisambo naho byabindi biti yego ko ngaho rero imvura iraguye irahise uno mwanya se ahari ni intonyanga ntacyo bitwaye ariko ikivuye mu ijuru kigwa mu nkono kiba ari cyiza ibisambo ntibyabyitaho byikomereza kubarura amafaranga nicyo cyari kibibabaje kugira ngo hatagira ikizimba ibindi mu mibare Joriji amaze akanya yongera kongorera nyina ati ntabyo uru rugi rurandemereye ibinya bimaze kuza mu mitsi ndumva rwenda kuncika nyina aramutwama ati rukomeze wakivumewe batatugirira nabi ubwo urugi ruramucika ruramanuka hejuru no hagati ya bya bisambo ngo pi umutima ubihwanukamo bikwira imishwaro giruka amasigamana kibuno mpamaguru kibuno mpamaguru bigenda bitarora inyuma bimwe biti twakurikiwe ibindi biti ijuru riratugwiriye Joriji na nyina babonye byirutse bamanuka ubwo batangira kuyoragura bya bifaranga buzuza imifuka ibindi batonda ku rugi bafatanya kwikorera basubira imuhira bishimye bataha baseka reka sinakubwira nyina wa Joriji ati burya n'umusaza arasarakaga ku ijambo ndebera ibifaranga byose mwana wanjye nitaga ikizeza arankijije bikino pe Nuko mu byishimo byinshi baragenda bageze imuhira basanga za nyama zashiririye mu nkono babaga ya nkoko Joriji yari yishe barateka bararya mu gitondo batumiza inshuti basangira inzoga bya bisambo byari byibye nyina wa Joriji yibagirwa gahinda Joriji yari yamuteye nuko nyina atekereza inshuti ze zose uko byagenze kuva tuma Joriji kujya kumuzanira inshinge ku isoko Joriji akamutesha umutwe kugeza ubwo ashogoshe akagenda atazi yajya bagahura n'ibisambo kurira mu giti we na Joriji bikarangira batesheje ibisambo bigati ibyo byari byambuye byose birimo ayo mafaranga n'izo nzoga n'ibindi byo kurya nuko abari aho ngaho baraseka bati ni ukuri koko rwose umusaza arasarakagwa ku ijambo nyina wa Joriji na Joriji bakomeza kwibanira neza sijye wahera